Ibihe byiza kuri mwese mwese mukurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwete wageze amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa gatanu nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakira indahiro za General Retired James Kabarebe na Francis Gatare baherutse guhabwa imirimo mishya nawe mu mujyi wa Kigali abaturage batuye mu murenge wa Nzove barashinja ubuyobozi bw'ibanze kubaka ruswa y'igitsina iyo bashaka serivisi runaka hanze y'u Rwanda turaza kuvuga ko mu gihugu cya Pakistani abantu 52 bapfuye abandi bagakomereka bitewe n'igisasu cyaturikiye hafi y'umusigiti ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola n'abandi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira na makuru twabateguye nk'uko na imbikomojo mu ngingo z'ingenzi nyakuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriye indahiro za General Retired James Kabarebe uyu herutse kugirwa umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga na Francis Gatare wagizwe umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB no muhango wabaye kuri wa gatanu tariki ya 29 Nzeri umwaka 2023 muri Village Urugwiro kwa 27 Nzeri nibwo General Retired Kabarebe wari usanzwe ari umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano yagizwe umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane bw'akarere muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga mu gihe Francis Gatare yahawe kuyobora RDB Francis Gatare yasimbuye Claire Kamanzi wari umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe iterambere kuva mu mwaka 2017 umwanya n'ubundi bari basimburanyeho kuvugwa Gatare yahise agirwa umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe mine peteroli na gaze umwanya yavuyeho muri Kanama mu mwaka 2021 asimbuye na ambasaderi Amina Karitanyi icyo gihe yahise ahabwa inshingano zo kuba umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'ubukungu nyuma yo kwakira indahiro z'abayobozi umukuru w'igihugu yabibukije ko ubuzima bw'igihugu bushingira ku mahitamo abakiyobora bakora reka twumve amagambo umukuru w'igihugu yatangaje ubwo aba bayobozi bari bamaze kurahira kuyobora yabaye kwambara karuvati twamera neza nk'abayobozi ariko yampinduka tuvuga buri munsi ntuyibone ugasanga corruption tribalism nepotism ni biraho ni nkaho ari byo dukorera ibyo ntaho ariko twatubonye tumaze kubona ingero nyinshi turazibona buri gihe abandi bo bahindutse bahindura imikorere bahindura ko babayeho kera twari ku rwego rumwe bo bakaba badusize inshuro ijana bari imbere bakora ibyabo twe turi aho turi mu nzangano turi mu mwira tudafite icyo duha turi aho tukajya mu mashuri tukiga tukaminuza tukagera dute wagaruka ukaba mu byo dukora byose dukwiye guhora dusuzuma ikiturimo cyatuma tudakora ibijyanye n'ibyo tunavuga twumva byahindura ubuzima bw'abantu bose twarangiza twagera ku nshingano ukaba kanaka gusa
ukora ibyo ashaka ukorana n'undi banari kumwe n'umushingano ariko niba ukorana n'undi mu nshingano ufite ahantu uri udakorana n'abari ahandi mu zindi nshingano nabwo ntabwo umusaruro uboneka ubukwiye. Dukomeje n'andi makuru twabateguye reka twerekeze mu bijyanye n'uburezi. Ishuri rya Lycée de Ruhango Ikirezi ndetse n'ibindi bigo by'amashuri bishimira ko itangira ry'amashuri ryagenze neza. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ishuri riherereyemo uvuga ko n'abana bari barataye ishuri ari gukorwa ubukangurambaga kugira ngo barisubizwemo. Reka byinshi kuri inkuru tubibaze Mahoro Samson. Ikigo cya Lycée de Ruhango Ikirezi kimwe n'ibindi bigo bikorera muri aka karere ka Ruhango barishimira uburyo itangira ry'amashuri ryatangiye neza kandi abanyeshuri bagatangirana amasomo ku gihe. Bamwe mu banyeshuri biga mu ishuri rya Lycée de Ruhango Ikirezi ndetse n'abiga mu ishuri ryisumbuye rya Ecole Secondaire de Ruhango bavuga ko ngo ku cyumweru ubwo bageraga mu bigo byabo ngo batangiye guhabwa ibizami by'isuzuma ngo barebe uburyo bari bahagaze mu biruhuko ndetse ngo bakomerezaho n'amasomo yabo. Aba banyeshuri bavuga ko ngo ibi bishimisha cyane. Iyo umunyeshuri atangire kugiye kandi agatangira amasomo ye neza bimufasha mu myigire ya buri munsi. Baje ku wa gatanu cumi gukurikira mu masomo y'ubusaza no kwiga ku wa gatandatu. Ku wa mbere mu gitondo twatangiye amasomo. Abana turabashishikariza kubanguka aho bwakiri kare kuko hari byinshi biba bigenda bibacika. Nk'ubu ngubu iyo udatangiranye n'abandi usanga hari ibyo bagezeho bitandukanye ugasanga hari amasomo yagiye gucika kandi kuyasubiramo usanga byakugora bitewe nyine n'ukuntu muri make yafata. Bamwe mu banyeshuri biga mu kigo cya Lycée de Ruhango Ikirezi bagana na BTN TV bavuga ko ngo amwe mu masomo biga ari amasomo y'ubumenyingiro ngo iyo batangiye kwiga aya masomo hakiri kare kandi bakayiga neza ngo bibafasha guhora batsinda ibizamini bya buri munsi. Bamwe twaganiraga n'abiga mu bijyanye n'ubutetsi abandi bo biga multimedia bavuga ko ngo iri shuri ntacyo ritabakoreye kugira ngo batangire amasomo yabo hakiri kare kandi ngo kuri ubu bafite n'abarimu bakomeje kubitaho mu myigire yabo. Dufite abarimu badukurikirana cyane cyane ko no mu bijyanye n'indimi dufite n'abazungu bo mu Budage baje kutwigisha Ikidage tuvamo mbese dufite indimi nyinshi zitandukanye kubera yuko ubuyobozi bw'ikigo bugenda butekerezaho cyane. Ibintu twiga bino bya multimedia bifite akamaro ahazaza hacu ko nyine urabona ku isoko ry'umwuga hanze umuziki urabona niwo uri gutera imbere cyane kandi umuziki bwa mbere na mbere usaba production kandi production ihera aho usuri kureba iyo byize neza nyine ukabikora ubikunze ukabikunda ibintu bigenda neza nta kibazo tugira kandi n'amasomo yadupfa kwiye nta kibazo twagiraga rwose. Bamwe mu babyeyi bazanaga abana kurerera muri iri shuri rya Lycée de Ruhango Ikirezi bavuga ko ngo bahawe serivisi nziza ndetse ngo bakabona yuko iri shuri rifite imbaraga mu bijyanye no kuzamura uburere bw'umunyeshuri. Bakavuga ko ngo bazaza bakora n'ibishoboka byose bagende barangira n'abandi bana kuza kwiga muri iki kigo gitanga ubumenyingiro bufite ireme. Serivisi ntawahangahiranejeje gute kubera ko urabona kadere gite kugira ngo mushake mubone bitanguye ibyo musabye abinkorera bitanyuze hirya no hino ngo wampaze amagambo menshi biranejeje cyane usibye no kuba mpazanye uwanjye n'undi mubyeyi uzifuza ko umwana we yagira ikigo yigamo katanga kandi nzamurangira ikigiye. Umuyobozi w'iri shuri rya Lycée de Ruhango Ikirezi Habyarimana Eric avuga ko ngo kugeza ubu abanyeshuri bamaze kugera muri iri shuri agera hafi 90% ndetse ngo batangiye n'amasomo yabo ku gihe. Avuga ko ngo iyo ukurikije iyi nteganyanyigisho ya NESA maze ngo kubahiriza iyi nteganyanyigisho abanyeshuri ngo biga neza kandi bagatsinda amasomo yabo. Asaba ko n'abandi batari baza kwiga muri iri shuri bakihutira kuza kwiga hakiri kare maze bagakomeza gufatanya n'abandi mu masomo. Anavuga ko kandi iri shuri gifite imyanya myinshi itandukanye uwashaka gukomeza kuza kwiga muri iri shuri yahabwa karibu maze akaza kwiga agafatanya n'abandi bana mu kwiga muri iri shuri ritanga uburezi bufite ireme. Ubwitabire navuga ko buhagaze neza ku ruhande rw'ishuri ryacu rya Lycée de Ruhango ugereranije n'imibare twari twaretse NESA
kugira ngo imyanya dufite ubwitabire rero burashimishije cyane kuko harimo amatrade amwe namwe abanyeshuri bose bamaze kugera hano ikigaragara hafi 90% irenga bamaze kugera ku ishuri ariko hari integanyigisho yakozwe na Nisa ubwo abijye n'urabona yuko ari integanyigisho nziza cyane muri za level 3 level 4 yuko izi mpinduka rero zigenda zibaho usanga zigira umumaro kugira ngo byibuze umunyeshuri arangize afite umenyi ufite ireme dushingiye ku integanyigisho ndetse n'icyo bita chronogram rerekanyerwa masomo agomba kwigishwa bisa niko byateguwe neza. Ibi kandi byagarutswe n'umuyobozi w'ishuri ryisumbuye rya Ecole Secondaire de Ruhango Munyaneza Jean Claude nawe avuga ko ngo mu ishuri ayoboye abanyeshuri bagera kuri 97% bose bamaze kugira muri iri shuri akagaragaza ko ngo uyu munyeshuri aje kwiga hakiri kare nawe ngo bimufasha gukomeza kwiga amasomo ye neza. Abenshi baje kuwa gatanu kuwa gatandatu na bake ku cyumweru kuwa mbere mu gitondo ku isaha isanzwe abanyeshuri bagiye mu ishuri nabwo amasomo yatangiye. Duhora duharanira umunsi ku munsi kugera ku ireme ry'uburezi ni intambwe ihoraho isaba umwaka ku mwaka ariko dusubije amaso inyuma muri uyu mwaka 2022-2023 abanyeshuri bize neza ndetse banakora neza cyane. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenza Alfonsina avuga ko ngo muri raporo bafite y'ibigo by'amashuri byose byo mu karere ka Ruhango abamaze kugera mu bigo by'amashuri ndetse batangiye kwiga amasomo yabo bagera kuri 90%. Anakomoza ko kandi ngo n'abatarahagera ari impamvu zikiri ku babyeyi kandi ngo bizagenda bikosoka abanyeshuri bose bakajya mu mashuri bakajya kwiga. Abana ba ni baravuye mu ishuri umwaka ushize turafite mu mibare ndetse n'imyirondoro turayifite umwana we buriya agomba guherekezwa ubuzima bwe bwose umubyeyi agaherekeza umwana yego umwana akabasha kwiga neza kugira ngo koko azabe umuntu wabashije kwiga. Kugeza kuri ubu ibigo bitandukanye by'amashuri bikorera muri aka karere ka Ruhango hafi ya bose batangiye amasomo yabo kandi ku gihe. Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango nabwo bukomeje gukora ubukangurambaga mu gusubiza abana mu mashuri. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samson, aha ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu ishuri rya Lycée Ngikirezi, ndi mu ntara ya Majyepfo. Nkuko bisanzwe mu makuru tuba twabateguye tubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mateka none kuwa gatanu turi ku itariki ya 29 Nzeri umwaka 2023 ni umunsi wa 273 mu minsi igize umwaka bivuze ko uyu mwaka uburi iminsi 92 gusa ukagera ku musozo. Reka turebere hamwe mu byaranze uyu munsi mateka tariki ya 29 Nzeri umwaka 1717 nibwo umutingito ukaze wibasiye bikomeye Guatemala by'umwihariko umujyi wa Antica Guatemala usenya bikomeye inyubako zo muri uyu mujyi byatumye abayobozi bafata icyemezo cyo kugenda bimura umurwa mukuru hirya no hino. Tariki ya 29 Nzeri umwaka 1911 Ubutaliyani bwatangaje ko bugiye kugaba ibitero ku bwami bwa Ottoman. Naho kuri iyi tariki mwaka 1979 Papa Yohani Paulo wa kabiri yabaye umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika wa mbere wakandagije ikirenge ku butaka bwa Irlande. Naho kuri iyi tariki mwaka 1991 muri Haiti habaye ihirikwa ry'ubutegetsi aho byakozwe n'ingabo. Igikudeta ikaba yarabaye hahirikwa Perezida Jean Bertrand Aristide wari umaze amezi 8 atorewe kuba umukuru w'iki gihugu. Yari iyobowe na General Raoul Cedras afatanyije na Philippe Biambi ndetse n'uwari umuyobozi wa polisi y'igihugu Michael Francois. Naho tariki ya 29 Nzeri umwaka 2006 indege ya Gold Transporters Airways Flight 1907 itwara abagenzi yatwaye indege Embraer Legacy y'ubucuruzi. Izi ndege zasakiraniye ahitwa Peixoto de Azevedo muri Brazil muri Mato Grosso. Iyi mpanuka ikaba yarahitanye abantu bagera ku 154. Naho ku itariki ya 29 Nzeri umwaka 2007 Carter Hall niyo sitasiyo ya mbere y'ubucuruzi ikora ibijyanye no gutanga ingufu z'amashanyarazi zituruka kuri nuclear zizwi nka nuclear power station ya Sendai.
Dukomeje n'andi makuru twabateguriye mu mujyi wa Kigali mu Nzove abaturage baravuga ko bari kwaka kwa ruswa y'igitsina n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze mu gihe bari kubasaba serivisi. Jeremy Hiradukunda harakomeza. N'abaturage batuye mu murenge wa Kanyinya mu kagari ka Nzove umudugudu wa Rutagara ya kabiri bavuga ko bakomeje kugenda babangamirwa n'uburyo kingiye bagiye kwaka serivisi akenshi muri ba mutwara sibo akenshi ngo babaka ruswa y'igitsina. Mureke nangaba nibe nangango bemereye gutwara umugore w'umuntu wavuga gakubito. Nta mugabo ugira ijambo nanga nta mugore ugira ijambo. Binangaho rwose pe. Sha umva. Na bintu byinshi kuvuga ubunsha no kuvuga kano kanya bakantwara. Tugagira nk'abantu bari gusangira icupa kumbe bari guheta. Mutubabarire nta nambuyobozi dufite twabuza abayobozi. Umuntu ajyanga yanwa akagaje ati wahasa iki. Wagurwa mucera tura muntu yayakuye. Nubwo buraya kandi bubari ubwo upimye abantu bino. Yewe numva abantu bino muri Rutagara ya kabiri mu Nzovu. Nibo bantu ba mbere bafite hari nkazi. Kuko barayikwirakwizanya kubera izo ngeso zabo mbi baba barimo. Ni abayobozi nyine urumva niba umutekano kandi ubwanjye nigeze njya kwisabira cash power yo gushyira ku nzu. Kubera ko uwo mutekano na mudugudu ari abantu yewe ntabwo banyiyumvamo kuko sinahuye nabo. Igihugu cyangenda nkagaruka n'amafuti yabo ntibayambwira ariko nanjye nta kintu nababonaho urebye ubuyobozi dufite ntabwo ntayo bampaye yaragiye aravuga ngo ntabwo njyewe nitabira gahunda za leta batwawe n'indambyi umutekano buri kwezi nunakwereka njyewe nirihira kuri telefone ariko kuko batazi agine ngo baze kuryaho ibyo bifuza byose nta serivisi bavuga ko bampa nk'abaturage iba ari bwo butabera muduha iba ari uguhohoterwa iba atari uguhohoterwa muzabitubwira muhehesi bukabije noneho n'ikibazo tugeza kuri polisi bagakwiye kutikemura ikibazo bakigirashwa bakavuga ngo ntibabizi ngo ntibahari ngo ntibahari ubu bakora nta kintu bakora icyabo ni ukwirirwa bajya amafaranga nta kintu. Aha kandi bakomeza bifuza ko inzego zibireba ngo zagakwiye kumanuka zikaba zagenzura iby'iki kibazo bakaba babahindurira abayobozi ahubwo nibo bari baduhaye nk'umuyobozi wize uvuye ahandi akaza kayobora umudugudu atari kavukire zino kuko zose twebwe icyifuzo dufite iba nk'abo bayobozi bavagaho kuko umunyarwanda wese zaba umuyobozi ibavagaho akajyaho abaduha uburenganzira n'agaciro umuntu urumva ushinzwe umutekano ari nawe bahaye kuyobora umudugudu by'agateganyo urumva ko yatwaye umugore wundi n'uwo witwa ngo ni umunyesibo arajya guheheta akabyara ahandi hantu ariko umugore ntaho umugore we babyaranye agaciro abayobozi ntange uburyo bitwara yego mana mu ijuru bagoreye imitsingi gusa wenda bahita nahano hepfo n'uwakute ntabwo yagira gute ntawakurengana ubu. Uwitonze Vianney ni umuyobozi w'uyu mudugudu atangarije BTN TV ko atemeranya n'ibyo aba baturage bavuga ngo bityo yaba ari urwango wenda baba bamufitiye ngo dore ko we akora akazi ke nk'uko bisabwa. Oya nta bibazo mfitanye nabo iyo umuntu ari mu nshingano murabizi namwe hari ukuntu umuntu ashobora kuba ari umunyamakosa ukamugahurira mu kibazo iyo ugikemuye ugikemura nk'uko inshingano baguhaye zibigusaba mu gihe ukiri mu nshingano kandi nkora akazi kajya nta marangamutima mfite iyo uri mu ikosa turagukosora byanare tukagushyikiriza inzego zituruta zigakurikirana ariko birashoboka ko twaba twaranagonganye mu kazi kanjye urumva ntibanavuga neza Plito ariko abandi bose bazi ko ngiye nkora neza hari bavuga neza hari bavuga nawe uri umuyobozi wakira impande zombi. Uwanyirigira Kararise ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kanyinya ho mu karere ka Nyarugenge. Ku murongo wa telefone yatangarije umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo atarakizi ariko by'umwihariko ngo bagiye kugikurikirana mu buryo bwimbitse. Aya makuru ntayo twari tuzi kandi ntayo bakugejejeho. Aba baturage bavuga ko hari serivisi batajya babona ngo bitewe n'uko ngo iyo ugiye kwaka serivisi bakakwaka ruswa y'igitsina ukayibima ngo bityo biba birangiriye aho ngaho kandi nabo bahera bavuga ko ngo bishinganishije ngo ubwo kuva batangaje iby'aya makuru ngo batizeye neza ko biri bubagwa amahoro. Urumva neza ubwo ngishobora kuvuga ko banambikanye ngo ni abatanze. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV. Mujyi wa Kigali.
Arakoze Jeremy Iradukunda. Iyo nkuru nayo tugeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Jimmy Fede nawe ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsa ko gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha 3 z'umugoroba. Ntimuze gucekwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Ndabakunda.